Blog Talk Radio. radiyo ishakwe ijwi rya rwanda freedom movement ivugira i washington dc dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 3 isaha z'i washington dc tukajya na saa 3 z'ijoro n'iminota 4 noneho isaha z'i washington nako isaha z'i buruseli ni kigali. Uno munsi turi kuwa gatatu tariki ya 11 Ugushyingo umwaka w'ibihumbi 2020 tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye ino nyito u Rwanda ruragana hehe, igice cya kabiri. Tukaba dufite n'umushyitsi watugejeho n'igice cya mbere ariwe Dr. Theogene Rudasingwa. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Sixbert Musangamfura. Abo bose ngiye kubafungura mikoro kugira ngo babashe kubasuhuza no tubone gutangira ikiganiro. Mikoro yawe irafunguye Sixbert, banza usuhuze inshuti ziriho zumva radiyo ishakwe, noneho na Dr. Theogene Rudasingwa nawe mikoro ye irafunguye akurikireho asuhuza inshuti za radiyo ishakwe.
Sixbert waba unyumva ndakumva nguhereyeho bwana Yozefu Ngarambe uranyumva neza uraho ndakumva neza urakomeye ndagira ngo nsuhuze na Dr Theogene Rudasingwa hari icyo wari ugiye kumbwira cyari kinshitse oya kugusubiza nanjye gusuhuza uraho urakomera muri Finland turaho tumeze neza komera nagira ngo nyine nansuhuje na Dr Theogene Rudasingwa nagira ngo nsuhuze n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abantu bose bumva radiyo yacu ishakwe ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement ishakwe nkanasuhuza cyane by'umwihariko n'abasangirangendo bacu aho bari hose muvandimwe Theogene mikoro irafunguye ndanakuruzi wasuhuza bari batwumva ufite Jomeri ndeba Joseph ndaho ndakuruzi muri studio wahageze cyangwa urakoresha telepasi oya muri studio ndakuruzi ndagushuje Joseph ndagushuje Sixbert bavandimwe ubwo kandi nshuje n'abavandimwe bakunzi ba radiyo yacu no gusuhuza muri rusange abanyarwanda n'abanyarwandakazi bakurikirana ibi biganiro ariko tutaretse n'inshuti zacu mu karere zikurikirana ibi biganiro ndetse we n'abanyamahanga ubu ngubu baba bafite impamvu zo gukurikirana ibiganiro byacu bakanabibika ubwo rimwe bazabitwishyuza hashize imyaka 50 ndabashuhuje urakoze cyane nanjye nongere ngusuhuze ushize ubwo duherukanye nawe hari tariki ya 24 Ukwakira 2020 aho twagezaga ku nshuti za radiyo ishakwe igice cya mbere nk'uko nabivuze mu kanya muri icyo gice cya mbere twatangiye turebera hamwe ibibazo by'ingutu byugarije u Rwanda muri kino gihe muri byo twavuze mu byo twadondoye muri ibyo bibazo tukanabisesengura harimo ikibazo cya COVID-19 ubukene mu banyarwanda benshi igitutu cyica kigahonyora abanyarwanda b'ingeri zose umwiryane mu bice binyuranye by'abanyarwanda no kwangirika bikomeye by'indangagaciro zaturangaga hakabaho mu bindi twasesenguye imibanire mibi n'abaturanyi indwara y'ubutegetsi bunaniwe n'ibindi icyo cyari igice cya mbere nyine none muri kino gice cya kabiri nk'uko nabivuze mu kanya tugiye gukomeza twibaza uko disikuru ku mpinduka disikuru yacu ku mpinduka impinduka bamwita mu cyongereza change uko disikuru ku mpinduka twifuza yumvikana mu byiciro by'ingeri 5 igenewe ibyo byiciro rero ni ibihe abahutu abatutsi urubyiruko akarere amahanga muvandimwe Theogene rero disikuru ku mpinduka twifuza yumvikana ite muri ibyo byiciro 5 maze kurondora ijambo ni ryawe murakoze cyane Joseph murakoze Sixbert dufatanije iki kiganiro mu kwiyibutsa ibyo twavuze mu kiganiro cy'ubushize twavuze ibibazo byinshi ariko cyane tunavuga yuko niyo igihugu cyangwa se ishobora no kuba ari business yewe ishobora no kuba ari n'umuryango buri gihe haba hari aho ibibazo byinshi bishingiye ku buryo twanavuze ko ushoboye kwibaza kuri icyo kibazo ukanakibaza neza bigufasha noneho gusubiza n'icyo kibazo urimo gushakisha ibisubizo bishobora kuba atari igisubizo kimwe bishobora kuba ari ibisubizo byinshi icyo rero twavuze gisa nk'aho cyabaye karande mu Rwanda ibibazo hafi byose bishingiyeho ni ikibazo cy'imiyoborere y'u Rwanda imitegekere y'u Rwanda kandi icyo ngicyo no mu biganiro twagiye dukora mu myaka ishize duhera no mu mateka y'igihugu cyacu tukava mu bwami tukageza mu gihe cy'ubukolone tukageza igihe cya repubulika ya mbere iya kabiri no kugeza kuri iyi ngiyi
ya Kagame na FPR sinzi nuko twita niba ari ya kangahe repubulika ya kangahe, ariko rero ikibazo iyo ugiye kureba ni icyo ngicyo imitegekere y'u Rwanda. Tunavuga yuko nubwo ingoma zikunze guhindura imirishyo, ariko mu by'ukuri ikigaragara ni uko ahanini udutsiko twaba udutsiko tw'abatutsi cyangwa se udutsiko twitwa tw'abahutu cyangwa se utwo dukomoka mu karere, iyo ugiye kureba tuza twitwikiriye ko tuvugira ubwoko, dukorera ubwoko, turengera ubwoko, ariko buhoro buhoro bikagenda bigaragarira abanyarwanda yuko mu by'ukuri utwo dutsiko ahubwo turongera inyungu zatwo, turikorera, tugasahura, yewe byanaba iyo byageze n'ahantu kure tukaba twakwica, tugakora n'ibintu nyine nka biriya ariya marorerwa tuvuga yakozwe na MRND, kwica abatutsi, jenoside, n'amarorerwa yakozwe na FPR, kwica abahutu, mu byo twebwe tunavuga twatura tukanavuga ko ari jenoside. Icyo kintu tutagihereyeho ngo abe ari cyo tubona ko ari cyo kibazo nyamukuru, bituzanira guhora twifuza tunatekereza ngo dushobora kuvanaho umuntu runaka tugakoma mu mashyi, intsinzi zikaririmbwa, ariko tukaza gusanga ko noneho ibintu mu by'ukuri nta cyahindutse, ahubwo ari kwa kundi twavuze ngo ingoma zahinduye imirishyo gusa. Icyo ni icya mbere twashimangiye, kuko ibyo byose ibyo tuvuga iyo urebye amateka y'u Rwanda ntiyavamo guhunga, ntiyavamo kwica, ntiyavamo intambara, ntiyavamo jenoside, ntiyavamo utwo dutsiko turasahura, ntabwo twongera umutungo w'igihugu, abantu nyine bagakomeza bakennye, na bike bibonetse ari ibyo bavanye hanze cyangwa se ari ibyo basahuye bikebera aho ngaho muri Kigali. So ibyo bintu byose bishingiye kuri bwa butegetsi bushingiye ku dutsiko. Icyo ni icya mbere twavuze. Icya kabiri twavuze ni uko ikibazo ntabwo kiri gusa ku dutsiko, kandi muri utwo dutsiko uko utwo dutsiko dutegeka kuko haba harimo uri ku gasongero. Kera igihe cy'ubwami bavuga umwami niwe wari ku gasongero, niwe wicaga agakiza abashatse. Igihe cy'ubukorone urumva abakoroni nibo bari hejuru y'umwami, aho bigeze bikagera muri za repubulika, ubwo tuba tuvuga nyine Kayibanda, tukavuga Habyarimana, tukavuga Kagame. Ni nayo mpamvu no mu mvugo yacu no mu myifurize yacu buri iteka uduha ngo ariko azasimburwa nande. Ntabwo abanyarwanda dukunze kwibaza ngo se uwo muntu utegeka akica agakiza akaba umwami uganje, n'ubwo ubu ngubu abita ba perezida b'ibihugu, ariko mu by'ukuri bategeka, uretse ko wenda banategeka nabi kurusha bamwe muri abo bami bategetse u Rwanda. Buri gihe buri muntu aba atekereza ngo aho kuvuga uti iyo sisitemu iteye ityo, ubutegetsi bushingiye ku gatsiko buzarangira ryari, tuzabusimbuza iki, ahubwo abantu bavuga ngo Kagame azasimburwa nande, ese Habyarimana azasimburwa nande. Nk'ukuntu nyine Habyarimana nawe yasimbuye Kayibanda agasimbura umwami w'u Rwanda. Icyo rero ugomba kukirebera muri uko sosiyete nyarwanda uko tumeze. Indwara ifata udutsiko igafata abantu nyine baza bagategekesha inkota n'igitugu, bagasahura ibyo bashaka, bakica abo bashaka, bagakiza bene wabo bo mu dutsiko. Iyo ndwara natwe muri sosiyete nyarwanda tugomba kujya kuyishakamo, tugatekereza tuti ese abanyarwanda, banza ni nawe Yosefu watwibukije imvugo ngo buri sosiyete buri gihe periyode runaka ibona abayobozi bayikwiriye. Ni nko kuvuga ngo nibyo koko abanyarwanda uko tumeze, uko dutekereza n'uko dukora n'imyifatire yacu, ni ukushishoza no mu muco nyarwanda. Ikintu gituma mu by'ukuri twemera ubutegetsi bumeze gutyo
umwe abategetsi b'udutsiko bakaza abandi bakazabasimbura bigakomeza uko, ariko ugakomeza kureba ko abanyarwanda wa muco wo guhakwa, wa muco wo kutavuga, wa muco w'ubwoba akaba ari byo mu by'ukuri bitiza umurindi ba bandi bo muri utwo dutsiko gukora ibyo bashaka. Natwe rero muri sosiyete nyarwanda twavuze ko tugomba kwishakamo uko duteye kubi gutuma ibyo bibazo, icyo kibazo cy'ubutegetsi bushingiye ku dutsiko gikomeza kuba karande. Icyo twaragishimangiye. Ikindi twashimangiye ni ukuvuga ngo imitegekere y'abanyarwanda, imitegekere y'u Rwanda ikomeje kwerekana ko cyane cyane tuvuge uko ingoma zagiye zihinduka muri repubulika, uko repubulika ya mbere yagiyeho, uko ubwami bwavuyeho na leta ishingiye ku gikoloni ikavaho, abatsinzwe muri icyo gihe ni abami, ariko kuko abami bavaga mu batutsi, natwe abatutsi na ba data na ba mama babigendemo. Ni ukuvuga ngo injustice mu Rwanda n'ingoma zahinduye imirishyo, niyo ubwoko runaka butahawe byinshi, ariko mu mibabaro iva muri iyo mpinduka buri teka iragenda igakoyora igafata bose, nk'ukuntu abatutsi nyine twabaye nyuma ya revolution ya 59, uko twahunze tukabongera mu mahanga. Kandi murabona ibyo ngibyo rero aho ibintu bihindukiye, ingoma zigahindura imirishyo muri 1994, mwako ibyo byo twaciyemo abahutu niba babigiyemo. Njya nkunda kuvuga ngo mu nkamba aho nakuriye Nyakivara ahantu hitwa Rwagika Rwikubona ko nigeze mperutse gutuma ntuzandebera, hari ahantu hari igiti cy'umuyembe, uzagenda urebe ku ishuri rya Rwikubo undebera niba hari abantu batuye kuri icyo giti cy'umuyembe. Niko abanyafurika ubundi tuyobora abantu, ntabwo tubabwira ngo street runaka, ngo umuhanda runaka. Abahima nibo ndetse babivuga neza, ngo azarebe, ngo azagenda arebe ngo inka Bihogo ya kanaka ngo aho yaguye, ukagira ngo abantu bose baza aho iyo nka Bihogo ya kanaka aho yaguye, ngo cyangwa aho ku giti cyaguye. Nanjye nambwe ntuzagenda urebe ahantu hari igiti cy'umuyembe, aza no kumbwira ko hari izindi mpunzi zihatuye, ni impunzi famiye y'abahutu. Nawe wumve aho nakuriye imyaka 30 nkava, ubu hari abandi ni abahutu nabo ubu ngubu bagiye kumara indi myaka 30. Ikintu ingaruka kuri ibyo byombi, cya mbere ku bahutu, urebye uko FPR yategetse, icyo twaragishimangiye, ni ikintu cyo nise humiliation, mbese kwaka agaciro ikintu cyitwa umuhutu, kuko yasizwe iryo range ry'uko ari umwicanyi. Umuhutu ni umujenosideri. Utabaye umujenosideri agomba akemera kugenda ari aho ngaho, mbese umutwe yubitse umutwe, agakora ibyo DMA imutegetse, niyo yaba ari prime minister, niba yari umukuru w'inteko, niba yaba iki, akemera kugenda atyo abebera ari nk'umuturage wo mu cyiciro cya kabiri, niko nkunze kubita, kubera ko ubutegetsi buriho uko busobanura amateka y'u Rwanda n'uko bukora, niyo buvuga ngo bwageze ngo ku bumwe n'ubwiyunge, ikazana nyine abadamu benshi ngo 60% ngo akaba ari nako mu nteko akaba ari mainly cyane cyane abadamu, kandi majorite muri bari abahutukazi. Yewe batandatowe bashyirwaho na FPR, batatuwe n'abatura, ariko ibyo ngibyo bakabikubitisha hanze ku isi. Muzarebe ahantu uzasoma hose bazakubwira ngo u Rwanda nirwo ruri imbere.
ariko ibyo ntibibuze iyo bwije buri muryango w'umuhutu mu Rwanda azi aho abarizwa, agomba kumenya ukuntu agenda abebera, akamenya ko akora bizinesi ari uko hari umuntu wo muri DMI umugeza muri FPR, umugeza kwa Kagame, baba abacuruzi bakomeye, baba abacuruzi, niko ubuzima bw'umuhutu bumeze mu Rwanda. Icyo kintu cya humiliation twarakivuze kandi tuvuga ko gifite consequence. Ku Batutsi tuvuga ko hari consequence kuri bo, kuko Kagame yagiye ku butegetsi avuga ko aje kurengera abatutsi, kandi abatutsi nibo bamushyize ku butegetsi, cyane cyane abatutsi bakomokanaga nawe muri bahoze ari impunzi muri Uganda. Sibo barwanye gusa, ariko nibo bari abaofisiye bakuru no mu rwego rwa politiki. Urebye iyo faction yakomokaga muri Uganda niyo yari ifite ingufu, niyo yamushyizeho, ariko ubu bose bicaye ku gatebe. Uko yakoresheje iyo faction kugira ngo agere ku butegetsi anabugumeho, ubu nabo muri FPR byarahindutse, kuko ubu abagezweho ni abatutsi nyine bahoze ari impunzi mu Burundi, kandi bafite uko begera Madamu Kagame, ubu ngubu nibo bari ku ibere. Ariko icyo Kagame akoresha, ubu urebye mu Batutsi biragaragara ko yakugaragarira ko nta mututsi wishimiye Kagame, ariko nubwo batamwishimiye, abenshi muri bo baratekereza bati watuvaniraho wenda Kagame kuko ategeshe akatwica, kandi niko Kagame yakomeza akabibabwira umunsi ku wundi, muzi ukuntu yigambiye yagize uwo yica, ariko bakavuga uti watuvaniraho Kagame. Ariko ibi bya FPR na dominance y'igisirikare cy'abatutsi ariko ikagumaho, so abafite ubwoba bwa Kagame ko abica, ariko Kagame akanababwira ko atari we, atakiriho iyo system iteye ityo, itariho, ahubwo bazamarwa n'interahamwe zizaza noneho n'uwari usigaye zigahombahomba. Urumva rero ko abatutsi bari muri icyo kintu cy'ubwoba, ubwoba bushingiye ku byo Kagame abakorera, atoranya mu washatse kugira ngo bose bagume bamuri inyuma, kandi Kagame akunze kwigamba ngo ntabwo akeneye abamukunda, ahubwo bajye bamutinya. Ntabwo iyo ari muri utwo dutsiko tw'abantu bake ntatinya kubivuga. Niko twashoje ikiganiro, nibyo ngibyo twavuze. Noneho ikibazo rero ukibaza uti, niba koko hakwiriye kubaho impinduramatwara, hakwiriye kubaho iyo change, muri abo bantu bose twavuze, wongeyemo n'abantu bo mu karere, kuko ibyo dukora mu Rwanda byagize ingaruka zikomeye cyane mu karere. Ese abanyamahanga bo ibyo byo twifuza ko bihinduka, bo baba babyifuza, icyo baba bifuza, icyo bashaka mu Rwanda ni iki? Iyo urebye rero muri abo, nicyo gituma nyine muri iyo mu kuganira uyu munsi, ubwo ngiye kugira ibyo mvuga kugira ngo umuntu yunganire Joseph na Sixpence, ni ukwibaza, ufite abantu bireba bakireba mu mateka kandi bakireba mu bintu by'ibikozere nk'ibyo ngibyo byagiye bigwira abanyarwanda bose, harimo n'abatwa tutajya tuvuga, ukibaza uti iyo change koko, iyo mpinduramatwara kuko abanyarwanda barayikeneye. Umuhutu ayibona ati, umututsi ayibona ati. Hariho abantu benshi bakunze kuvuga ngo ariko ibyo bintu ngo muvuga ngo by'abahutu n'abatutsi nta bikibaho. Aho niho hari n'ikibazo.
kuko ntabwo mu Rwanda uko ruteye turaziranye neza. Ibyo tuvuga hanze tubwira abanyamahanga cyangwa se tubwira abanyarwanda muri za disikuru, iyo abantu bavuga za disikuru, iyo turi mu mago yacu, iyo turi twenyine mu dutsiko two tubarizwamo, duhinduka abahutu n'abatutsi. Uko ni ukuri. Kandi ikindi, kuko imibabaro yagiye iba ku banyarwanda yagiye ishingira ko bazizwa ko ari ubwoko bwabo. Umututsi akazira ko ari umututsi, umuhutu akazira ko ari umuhutu, umunyenduga akagira ibyo azira kuko ari umunyenduga, umukiga akazira ko ari umukiga. Ibyo ntabwo ari twebwe twabiremye, si twebwe twihaye ubuhutu cyangwa ubututsi cyangwa se ubutwa, niko twisanze. Izo ni za identity abantu biha. Ushatse ushobora no guhimba andi mazina mu myaka 100 tukaba twahindutse ikindi kintu cyo twiyise. Ariko icyo dukunze kuvuga change, iyo tugomba guheraho, igomba gushingira kuri ibi bikurikira. Icya mbere, kuko ibibazo by'u Rwanda bishingira ku dutsiko, ni ukuvuga ko tugomba kurandura burundu ubutegetsi bushingiye ku dutsiko. Icyo ni icya mbere, kuko tumaze kubona ko ubutegetsi bushingiye ku dutsiko tubangamira abanyarwanda bose aho bava akagera, baba abahutu baba abatutsi. Nta n'umwe mu mateka yacu utarakomereka kandi azira ubutegetsi bw'utwo dutsiko, twaba udutsiko tw'abatutsi cyangwa utw'abahutu cyangwa se utw'abanyenduga cyangwa se utw'abakiga. Nta muntu n'umwe mu Rwanda utarabizira. N'abo baba muri utwo dutsiko, kuko ibintu bihinduka mu Rwanda ari uko bihindukanye, bizanye imvururu n'intambara na jenoside n'amaraso kumeneka no guhunga n'iki. Nta muntu n'umwe utabizira, yewe no kuva ku gasongero ba bandi baba bari ku gasongero, kuko usubiza amaso inyuma urebe ku byabaye kuri Habyarimana, urebe ibyabaye kuri Kayibanda, urebe abami b'u Rwanda uko byabagendekeye kuva kuri Musinga. Ntabwo bibasiga amahoro. Na Kagame ntabwo nigeze kuvuga kuri radiyo ariko uvuze ibigoramye imihoro ngo ikarakara. Yigeze kubaza abana banjye mbabwira muri make amateka y'u Rwanda, bakiri na bato, ngira ngo umukuru yari afite imyaka 13 cyangwa 14, mbabwira ukuntu nyine ibyo bintu by'u Rwanda bihora rizunguruka, abantu bavaho ari uko bavaho ku nabi, bakicwa nabi, bagapfa nabi, ntibagire n'aho bahambwa. Ndazise mubona iby'u Rwanda biriho ubu ngubu, mubona bizarangira bite? Umuhungu wanjye wo hagati aravuga ngo daddy, ngo Kagame will also be killed. Urumva? Kuko ntabwo ari bya bindi byo bita logic. Uvuga ngo yirebe imibare ukuntu igenda ikurikirana 2, 4, 6, 8, niyo umwana atangiye gukura ari mu myaka mitoya atangira kumenya ko kizakurikiraho ari 10, ko kizakurikiraho 12, ari 14. Iyo rero icyo kintu cyo kurandura ubutegetsi bushingiye ku dutsiko nicyo tugomba gushingiraho. Icya kabiri tugomba gushingiraho nuko hari ubu ngubu, kubera icyo kintu cya jenoside cyabaye, intambara zabaye, gukomereka kwabaye ku bahutu n'abatutsi, harimo n'ibyo bya jenoside, ariko cyane cyane kubera iki kintu cya humiliation mu bahutu, kubikoreza umusaraba wo guhora nyine bafite ipfunwe kuko basizwe icyo cyaha cyakozwe n'udutsiko. Yego bamwe bakabigenderamo kuko hari n'igihe tujya tuvuga ngo udutsiko, ariko kubera ko twavuze ko mu kibazo cy'u Rwanda dukwiriye kujya tuvugana sosiyete yacu ukuntu abantu bameze, umuntu ashobora kuvuga ko udutsiko ari two twakoze jenoside, twateguye za jenoside tukanayikora, ariko
ibyo ntibibuze no kwibaza ngo umuntu wagiye ari umugabo akica abagore, akica abakecuru, akica abana bakiri mu nda, ese uwo muntu nawe ubwo wavuga ngo ibyo bintu nabyo ngo yabitegetswe n'agatsiko? Nicyo gituma nyine tugomba kujya tuvuga ko hari na problem muri society yacu, ubwo ariko wenda ibyo ni ibindi twazasesengura uyu munsi ibyo tuvuga. Ariko icyo kintu kiri ku muntu ko bamusize icyo cyaha, icyaha cyakozwe cyateguwe n'udutsiko ubu twakwita n'ubundi bwoko, ariko kuko bakomokaga muri abo bahutu, icyo cyaha bakacyita icy'abahutu bose, bakabikoreza uwo musaraba wa humiliation. Abo bantu icyo wabaporopoza ni iki? Wababwira ngo batekereze iki? Wababwira ngo bakore iki? Ari abari mu gihugu, ari n'abari hanze y'igihugu. Ibyo sinshaka kugira ngo dusubize, turagenda tuganisha mu kiganiro tuzasorezaho gitaha, tuzaba nyine tuvuga ngo twakora iki. No mu batutsi rero, abatutsi burya abantu bakomoka muri FPR twajyaga twanga cyane n'abantu batwita ngo turi ba minorities, ariko kubera ko ntabwo ari twebwe twahimbye izina kuba umututsi, izina kuba umuhutu, kubera nyine izo za identities uko ziteye, no mu mabarura bakavuga ngo abatutsi ni 10% cyangwa se 15%, sinzi ubu ngubu umubare uko uhagaze. Ariko nayo niyo reality, kuko FPR twajyaga tuvuga, ari umuprofeseri Mbamdani wigeze kutuvugiraho neza, yaranabyanditse mu gitabo cye, when victims become killers. Iyo abantu babaye ba victim bagahinduka abicanyi, akavuga ngo ari umuntu, undi muntu banza ari umuntu bakorana, bavuze ngo uhumirije ngo abantu bakakubwira inkuru ebyiri, ngo umwe akakubwira ngo nta bahutu n'abatutsi babaho, ngo wamenya ko ari FPR. Undi akakubwira yuko abahutu n'abatutsi ari ubwoko butandukanye budafite n'aho buhurira. Nigeze no kubisoma mu gitabo cya umuntu wanditse igitabo, abenshi twakomokaga muri Uganda mu buhunzi, twasomaga cya Rumarsha Rwanda Urundi. Ni umugabo nzi, twagiye duhura muri iyi myaka yashize, aho Kayibanda muri icyo gitabo yaba perezida, ubwo aje kuba perezida, Kayibanda yavuze ko abahutu n'abatutsi ngo ni ubwoko ngo butandukanye cyane, bwise races. Nzashaka iyo ntuza aho hantu byanditse mbibagezeho uko byanditse exact, ariko yavuga ko turi races, abahutu n'abatutsi turi races zidafite aho zihuriye, buri uko bamwe bafite uko batekereza n'abandi batekereza. Mamudani rero yavuga ngo umuntu akubwiye ngo ko turi ubwoko butandukanye tudafite aho duhuriye, ngo wamenye ko ari icyo gihe avuga ngo wamenye ko ari emirende cyangwa se umuhutu muri rusange. Icyo ku batutsi rero, iyo abantu bari muri minority, nuko byagiye bigaragara mu mateka, iyo mutari mu butegetsi, hatariho ubutegetsi bushingiye ku mategeko, ubutegetsi bufite amategeko yubahirizwa, bufite uko bwumvikanye ku mitegekere muri demokarasi, uko baba bayumva, iyo butari mu bategeko, iyo bitameze bityo minority zirarengana. Ariko iyo zagiye mu butegetsi, zirushaho gutekereza ko zizaguma muri ubwo butegetsi, ngo zirinde zikumire majority ishobora kubagirira nabi, ari uko zikandamije, ari uko mbese zikoze nk'ibyo ubu ngubu Kagame na FPR na DMI bakora, kuko niyo mentality burya muri FPR. Ibyo nigeze no kubivuga mu kiganiro, niko twaga dutekereza cyane cyane muri 1994. Igitangaje ni ukubona ko nyuma y'imyaka 25 iyo mentality gihari, nk'abantu bari muri banka ni ahandi mu ndaki, aho ubutegereze ko igihe cyose ko majority izakumira. Ugatekereza rero ko ibyo uzabirinda ari uko
ugumye ku butegetsi ugakoresha imbunda ukaziharira ukiharira umutungo mbese ugakora iyo dominance akaba ari ikubera protection. Ubu rero kuko bafite ubwoba bwasakaye muri abo muri ka family z'abatutsi zose ndetse bize kubona ukuntu Kagame abica uruhongohongo akanabakangisha ngo abo bahutu bazaza bakabamara, kandi ukongeraho ko no muri ibi bintu tumazemo igihe bya opposition Sixbert na Joseph muzi ko tukunze kubiganiraho, uri umuntu w'umututsi uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze bikunze kumbaho kuko hari abatutsi bajya bashirika ubwoba rimwe na rimwe wenda tumaze kwegerana cyane bakabikubaza bakaba rwose nka biriya bintu by'abahutu ntabwo ureba ko bari abantu bazatumara, ntabwo uzi ibyo badukoreye, umuntu akakubwira ibyo emerende na sederi n'interahamwe bakoze muri 1994 ukumva ubuze n'icyo umubwira, mbese nko kukubwira ko nawe wabaye igihungiye tutagitekereza kuko niba ukorana ngo n'abo bantu niko baba bavuga. Ariko noneho ukahera kuri ibyo ngibyo ukamuvuga uti se ubu ngubu nyuma y'imyaka 25 wari wavugana n'abo bahutu? Ese uzi ibyababayeho? Ese Kagame twavugaga ko ari umuntu wacu ngo impyisi ikurye impyisi y'iwanyu kurya ikurundarunda niko bakunze kuvuga. Ubu noneho kurondarunda harya ni ukuye umuntu ukwica wavuga ngo arakurundarunda, cyangwa se umuntu uhora uguhiga uhora uzi ngo uyu munsi nturamuka ejo ntuzaramuka, iyo mpyisi ikurundarunda ite? Ibyo ngibyo rero ubwo bwoba bwo Kagame yabashyizemo, FPR yabashyizemo, DMA yabashyizemo, cyane cyane izo mbaraga za bene ibyo bitekerezo zigashimangirwa n'uko abantu muri opposition uko bavuga n'uko bakora. Uri umuntu wicaye muri abo, uri umwe muri abo bantu uri i Kigali cyangwa uri hanze warahunze cyangwa se wibereye hanze muri diaspora nk'abatutsi benshi bakiri hanze ahangaha, uretse ko benshi bagiye babahinduramo intore zo kwirirwa nyine bahiga abo bita interahamwe, ukuvuga ko ni uguhiga abantu bo muri opposition, waba uri umuhutu ukaba uri interahamwe. Ariko bene uwo mututsi wamubwira iki? Nkatwe ubu twamubwira iki? Twamusobanurira ngo iyo mpinduramatwara dushaka, iyo change dushaka, ngo azayivana n'iki? Azayivana n'iki? Urumva rero kuri izo za identities ebyiri zikunze kuranga politike yacu n'imibereho nk'abanyarwanda, hari uko gutekereza ngo umuntu w'umuhutu wikorejwe urwo rusyo rwa humiliation, uwo mututsi wikoreye urwo rusyo rw'ubwoba gutinya Kagame, ariko bagatinya abahutu kurusha uko batinya Kagame. Abo bantu izo basa nkaho benda kumera nk'ukuntu Hamudani yatuvugiyeho, cyangwa se uko Kayibanda byanditse ngo turi za races, ubwoko budafite aho buhuriye. Nibyo koko ntaho duhurira, ntaho iyo discours umututsi yakwiyumvamo, umuhutu yakwiyumvamo. Icyo bashobora gukora bakagikorera hamwe, hakavaho ubwo butegetsi bushingiye ku dutsiko, cyaba giteye gite? Ibyo ni ryo hurizo turimo gupoza. Ariko hariho n'ubwoko bwa gatatu. Simvuze n'abavuga bati iyo muvuga abahutu n'abatutsi hari abantu bo hagati, kubera ko twarashakanye mu mateka yacu yose yabayeho, twarashakanye abiyita abahutu n'abiyita abatutsi. Naje no kubaza mama kiriho nuko ndabyibagiwe uko yabinsobanura, ariko mu gisekuru cyacu kwa mama, umwe mu bisekuruza ugenda hafi kugera kwa Gahindiro, umwe muri bo
yitwa bihutu. Nivuga ko yavuga ko ni uwantunguranye wa Sekidamage cya bihutu bya Nkusi. Ukibaza se iryo zina bihutu ubundi rituruka kuki? Wenda ibyo murabizi Joseph kundusha we na 6 ntabwo mba mbizi, rimwe na rimwe mba ndorongotana. Ariko iyo disikuru yabiteye, ibikorwa bya biteye bito. Ubwoko bwa gatatu nari ntangiyeho mvuga, si ubwo bwo kuvuga ngo hari abakomoka ku bahutu n'abatutsi tudafitiye izina, tugendeye muri izo za identity. Ariko ubwo bwoko bundi mvuga ni ubw'abana b'abanyarwanda, tuvuge wenda bavutse muri 90 FPR itera. Ubwo umwana wavutse muri 90 ubu ngubu afite imyaka 30 ngira ngo. Noneho ukibaza abo kandi nibo rero muri demografi y'u Rwanda, uko mbese uko tungana mu gihugu, igice kinini cy'u Rwanda nabo bantu bakiri batoya bari hasi, nibo majority mu gihugu hasi y'imyaka 30. Bamaze iyo myaka yose bari muri disikuru ya FPDMI ibabwira ibintu bimwe, ibabwira uko abahutu bishe abatutsi, ibabwira ko Kagame ari hero, ibabwira ko Kagame ari warokoye abatutsi, ababwira ko u Rwanda mu by'ukuri abo bose abenshi majority n'abazigera bava no mu Rwanda, abashobora kuvoyaje bakava mu Rwanda bakajya hirya no hino ni bacece, ni igice gitoya cyane, uretse abahunze n'abandi bishoboye, ariko abenshi bazavukira mu Rwanda rwe no mu Rwanda. Akababwira ko igihugu cyacu ari gitemba amata n'ubuki, ari paradizo, bakirwa bumva Kagame ari umustar, agishobora kugenda ari iyo ngiyo ari za Singapore, ava muri Amerika akajya kureba za basketball akagaruka akagira ate. Abo bana nubwo baba babwira nyine ko base na ba nyina ari abicanyi, abandi muri abo batutsi nyine bakumva bafite iryo shema iryo shema nyine ko nubwo bishwe, nubwo bagiye mu buhunzi bakabwivanamo, nubwo bishwe mu gihugu, ariko ubu ngubu nibo baganje, nibo bategeka. Nubwo ubwo butegetsi mu by'ukuri abenshi bataburimo, nta ni byinshi babuvanaho, ariko hari icyo kintu cya association cyo kuvuga ko turi mu bantu batsinze. Ntabwo turi mu bantu batsinzwe. Nicyo FPR uzumve za disikuru za Bakabarebe na ba Dani n'abandi kandi bavana kuri Kagame, ni bene iyo disikuru. Iyo disikuru nibi byose byabaye hambere, ibyo byaba gufata barusesagina bakabahimiriya, bagafata Ingabire bakabafunga, n'ukuntu byagiye bigenda abahutu bose twagiye dufatanya nabo kuva muri 94. Ibyo byose nyine byerekana ko Kagame buri teka bashaka kwerekana yuko ibyo nigeze kubabwira ko bavuga muri ako kazu ngo Kagame n'Abakabarebe turi aho ngaho, bavuga nyine ko n'ubundi umuhutu gutegeka ngo ni exception gutegeka ubundi mu mateka y'u Rwanda ni umututsi. Iyo niyo mvugo yabo baba bafite. Ibyo rero abana bakiri bato, iyo ari umututsi ibyo arabyumva, cyangwa umututsikazi, umuhutu icyo abyumvamo ni ukubona nyine ko ubutegetsi uko buteye no kubuyoboka, uretse ko hariho n'izindi impact of course kuri iyo mitekerereze n'imikorere, kuko ikindi gihe mu yindi myaka 50, mu yindi myaka 100, ntawe ubuzi uko amateka y'igihugu azongera guhinduka, n'abazabigwamo aba ari bo, kuko hari byinshi tudashobora guhishukirwa niyo limitation y'ikiremwa muntu dufite. Ntabwo imbere dushobora kuhabona, uretse ko dushobora kureba
ibyo turiho dukora n'ibyo tuvuga ubu ngubu tukavuga ngo ntabwo bizatubera amahire. Ibyo byo keretse uwigira igitambambuga cyangwa se uwo ubusambo buhuma amaso, ariko umuntu ugifite gutekereza aba akwiriye kureba ko ibyo byose bifite ingaruka. So iyo ni nk'ubwoko bwa gatatu mvuga, kandi ibyo turiho tuvuga byo guhindura imitekerereze y'umunyarwanda ahanini nibo tuvuga. Niyo tuvuga ngo ibyo tugomba guhindura niba abo ngabo bagomba kubihindura, kuko urwo Rwanda tuvugerwa muri 2050 ntabwo Yosefu wowe nanjye na Sexbert sivuze ngo imyaka 30 Imana niduha indi myaka 30 tukazaba dufite imyaka 90, hariho n'abazageza mu myaka 100, ariko icyo gihe ntabwo ari ubuzima, ntabwo ari tuba twireba, tuba tureba aba bana bacu n'abuzukuru bacu. N'umuwanjye muto ufite 20, ukuvuga kuko muri 50 azaba afite imyaka 50. Imyaka 30 mu muntu uza mu mibereho y'igihugu ni nk'akadomo. Natwe ubwacu uheruka uri umusore ufite imbaraga, n'aba ngabo bose ba Kagame bikarakasa na ba Kabarebe n'iki, muri za 90 twari tukiri abasore dufite ingufu n'iki, ariko ubuzima niko bumera ubu ngubu. Abenshi nyine urwo rugero rwacu twatangiye gusaza, abantu bafite indwara z'ubusaza bafite, ariko iyo generation tuvuga ubu ngubu yavutse icyo gihe na nyuma n'abavutse igihe cya jenoside, urumva ko ubu ngubu bafite imyaka 25 n'itandatu. Ibyo rero ubwo bwoko tugomba kubwitaho cyane, ariko se turabubwira iki? Wumva aya maradiyo yacu wumva aya maradiyo yacu uko angana sinkuzi, kandi afite akamaro kuko igihugu ntabwo dufite ubuvugiro, ntabwo dufite aho twinyagamburira, nta muntu ushobora kuvuga iryo ashaka mu gihugu. Aho tubishoboye ni hanze aha ngaha, turi aho ngaho nyine tukagenda tukajya muri za social media n'aya maradiyo tuvugiraho, tukavuga ikinyarwanda, tukavuga amateka, ariko ukibaza utari ko aya maradiyo yacu, ubwo bwoko bwa gatatu navuze bw'abantu bafite imyaka 30 no hasi, ese aya maradiyo yacu barayakurikira? Niyo baba bayakurikira, ese tubabwira iki? Tubabwira ko dushaka guhindura iki? Tubabwira iki byo bigomba guhinduka mu gihugu? Ese twumva batubaje bati murashaka ko dukora iki? Twifuza ko badusubiza ngo nako twabasubiza ngo iki? Batubaje ngo murashaka ko dukora iki, twabasubiza ngo iki? Icyo kintu tugomba kugitindaho cyane, kuko niho ipfundo rya change, ibintu guhinduka niho biri. Kuko kandi urwo rubyiruko ahanini ntabwo tuvuga n'urubyiruko rwo muri Kigali, nubwo nabo Kigali ubwayo yigwijemo abantu barangiza amashuri badafite akazi, abashomeri benshi, abari muri biriya bice nyine by'umujyi wa Kigali bari aho badafite ibibatunga kubera ikonomi ya Kagame uko iteye. Ni uko nguko nyine, hari abenshi ntabwo bayigeramo, ntabwo bayirimo. Ibyo rero biradusaba kurushaho gutekereza iyo disikuru twabagezaho ni iyihe, tubasaba gukora iki. Ibindi byo nasorezaho muri za kategori twavuze nyine niyo y'abaturanyi, kuko abaturanyi hashize imyaka kuva muri 59 na mbere yaho no mu gihe byagiye bibaho, hagiye habaho abanyarwanda bagiye muri za Kongo, mu Burundi, muri Uganda, benshi bajya kwicira inshuro cyangwa se bajya gushakisha imibereho. Ariko kuva muri za 59 nyine niho twatangiye ku exporta abanyarwanda, impunzi z'abatutsi kuva muri 1994, impunzi z'abahutu mu karere. Ibyo byose iyo wongeyeho n'intambara twateye, FPR yateje mu karere, n'imikorere, tutibagiwe n'imikorere
y'abatsinzwe muri 1994 kuko niyo tujya tuvuga ibibi byo FPR yagiye ikora ariko ntitukanibagirwe ibyo abo bantu baba izo nterahamwe cyangwa se icyo gisirikare mu batsinzwe muri bo bakomeje gutsimbara gutekereza ngo bazongera basubirane ubutegetsi kandi baciye muri iyo nzira y'intambara. Ibyo murabindusha Sixbert na Joseph nibyo mwabayemo igihe kirekire kundusha, nabo babifitemo uruhare kugeza no kuri aya magingo. Ariko uruhare runini ni ababa bari muri leta kuko FPR intambara yateje mu karere, inzangano yabibye mu bantu mu karere kugeza aho abantu murabizi neza bimwe bibyara nyine za extremism, bimwe nyine bikabyara abantu kumva bijunditse bavuga ati uko bavuze abatutsi ni kwa kundi n'inzoka ni abagome gusa, reba ibyo bakoze mu karere, ibyo bakoze muri Congo, ibyo bakoze muri intambara nyine nka ziriya zagiye ziba muri Uganda hagati y'igisirikare cya FPR na ba Museveni. Ibyo byose uko ubu bwicanyi bwa FPR bagenda bakagera muri Afurika y'Epfo, inzangano ziri hagati ya Uganda n'u Rwanda, Burundi n'u Rwanda, Congo muri Kivu batagira bavamo. Ibyo byose byerekana yuko dufite akazi kenshi ko gukora kuko abo baturanyi mu karere disikuru yacu ni iyi, tugenda tubabwira iki ngo turashaka ngo ibintu guhinduka. Iyo mpamvu iyo ko ibintu bihinduka kandi barabonye ibintu byacu uko bihinduka, niyo byaba ari iby'abatutsi ni hahandi, byari iby'abahutu ni hahandi. Ubu ngubu koko ikintu twigeze kugerageza cyagiye cya RNC dufatanyije na FD ba Sixbert, tugenda dukora diplomasi, abantu batubwira ko bati twifuza ko museruka muri hamwe mukaba, ariko uko byaje gusenyuka murakuzi. Ubu se none abo bantu turagenda tukajya kubabwira ngo iki ngo ko babonye iby'abatutsi ba Kagame nanjye ndimo, ko babonye iby'abahutu ibyo bakoze, ibyo abo bantu noneho tugenda tubabwira iki, tugenda basaba iki, impamvu bakwiriye kumva ko bafitemo inyungu muri ibyo bintu dushaka guhindura yabiteye. Icyo ni ikintu cyo kwibaza. Icyo narangirizaho nyine ni abanyamahanga bandi nyine kuko mu mateka y'igihugu cyacu abanyamahanga ntibakunze kuduhira. Abanyamahanga baza mu gihugu cyacu buri gihe bagafata uruhande, kandi bagafata uruhande ruri ku butegetsi. Kandi ibyo niko ku isi, niko mu mateka y'isi niko ibintu byagiye bimera. Abantu bakunda abafite ibintu, cyane cyane iyo ugenzwa rero no gukurikirana inyungu zawe, ushakisha ibintu, ushaka ubukire ku bihugu, cyane cyane ushaka abo uzahaka. Iyo ari mu bihugu nyine nk'ibyacu bya Afurika, tumenyereye ko n'abakuru b'ibihugu bacu bemera nyine bakaba, ijambo muri Uganda bakunzaga gukoresha ni ukuba nyampara. Nyampara ni bene wa wundi wo kuri shantiye utegeka abantu baba bari akoresha kuri shantiye. Narubatse inzu mu Rwanda, uwo nakoreshaga nyampara w'abo bantu, mukuru wabo yitwaga Theophile. Buri bantu bose abo bampatse ibihugu, yewe ibihugu hafi byose n'ibitari bampatse ibihugu, n'ibi byiyongeyemo kubera uko dinamike z'isi ziteye. Abarusiya, Abashinwa, abantu batangiye kugira ingufu, buri gihe bashaka ababakorera. Twebwe rero muri Afurika tumenyereye ko cyagiye kuva igihe cy'abacakara n'ubukorone, umuntu aba ari igihangange, afite amadege, afite bitaraboneka aho ngaho, ariko mu by'ukuri bwakwira ugasanga arakora ibyo abantu bamutegeka gukora bikojeje n'isoni. Nk'ibi by'amasezerano iyo twavuze hagati, yitwa ko ari amasezerano hagati y'u Rwanda na Amerika. Nta wundi muntu ufite icyubahiro, ukunda igihugu cye, ukunda abaturage be, ukorera abaturage be, ushobora kwemera ubundi akagurisha igihugu, akamera nka
ya nkuru yo muri Bibiliya ya kubona Esawu, ibyo baba bamutamitse, ibyo baba bamuhaye ntawe ubizi. Ariko kwemera ibintu nka biriya ni nka kwa kundi nyine Esawu ngo yagurishije uburenganzira bwe bakamuha isahani yuzuyeho inyama. Ibyo rero by'abanyamahanga ariko tumenyereye kuva ku Badage, Ababiligi, Abafaransa, Abongereza, Abanyamerika, yewe no mu mibanire yacu n'abaturanyi tugomba kwirinda cyane, kuko ari abantu bakunze nyine kuvuga nk'ubu ngubu Abanyarwanda ikindi maze kubona muri opozisiyo, abatavuga rumwe na leta, burya duhora turekereje ariko Museveni aratekereza iki? Ariko nyakwigendera Nkurunziza cyangwa se Burundi, abategeka Burundi, ese Tshisekedi, ese kera byari Kikwete, ubu hariho Perezida Magufuli, cyangwa se Zuma, cyangwa se Ramaphosa, cyangwa se duhora turi muri ibyo tuvuga Sadaka ariko iratekereza iki? Tugomba kubyitondera, kuko no mu bihugu duturanye birashoboka ko umuntu wagufashije ashobora kwifuza gukora we ibimufitiye akamaro kurusha gutekereza ibifitiye akamaro Abanyarwanda kandi bizaramba. Ibyo nabyo tugomba, si abanyamahanga gusa bo hanze, ariko no kuvuga no mu karere dufite inyungu y'uko tugomba kureba uburyo dukorana n'abavandimwe bacu bo mu karere, inyungu za buri ruhande tukazishyira ku meza, tukareba uburyo dufatanya, aho twakosanyije tukagerageza gukosora, kuko ibyo dushaka by'ubwiyunge n'amahoro mu gihugu cyacu turanabyifuriza n'abantu bo mu karere, uburyo twarushaho kurangiza ibibazo twaba twarabateye, natwe bimwe mu bibazo byo baba baraduteye. Ariko cyane cyane icyo ndangirijeho ni ukumenya ko ubu ngubu aho tuvugira mu yindi myaka 30 iri imbere, ni ukuvuga muri 2050, mu Rwanda ntabwo tuzaba tukiri miliyoni 12, tuzaba turi miliyoni 24. Mugende kuri iyo misozi bavuga ko ari 1000 mu Rwanda, ureba uko rwogoshe, buri musozi wogoshe uko tuyuhinga, izo za sentimetero buri muturage bamuha n'abana be 4, 5, 6, nabo bazageza igihe cyo kujya bakajya i Kigali kubungera muri Kigali batazi n'icyo bazarya muri Kigali, bagahindukira abashomeri, cyangwa se bakaguma muri iyo sentimetero ikibato. None se abantu miliyoni 24 tudakoresheje ubwenge bwacu ngo kujya gusahura muri Kongo, ahubwo tubane neza n'Abanyekongo, tubane neza n'Abanyarwanda, n'Abatanzania, n'Abarundi, dushakisha uburyo twarushaho gufasha Umunyarwanda, guha ubushobozi Umunyarwanda kugira ngo azashobore kubaho no kwibeshaho muri iyo si izaba mu by'ukuri muri u Rwanda ruzaba ruteye rutyo, kandi u Rwanda ruri mu karere no ku isi izaba iteye ukundi. Aho kugira ngo tube dutekereza ibyo ngibyo, mu by'ukuri bikojeje isoni cyane, ni nka suicide, ni nko kwiyahura. Tugakomeza dutekereza Abahutu, Abatutsi, Abanyenduga, Abakiga, Abasopeke, Abaki, Kagame. Na Kagame ubwe ntabwo azi uretse ko ibyo arimo gusahura ubwo niko atekereza ngo bizatunga urubyaro rwe, ariko ntabwo ashobora gushyiraho kumenya uko bizamugendekera, kuko n'abo yasimbuye hari igihe batekerezaga batyo. Ntabwo ari uko batashoboye gusahura, ubu si byo basahuye babirya bate, biracyariho. N'uwo baherutse gufata wari ufite byinshi cyane nk'akavuga, simucira urubanza, imanza zazijyamo wenda zizamugira umwere cyangwa se zimufateho icyaha. Ariko tekereza mu zabukuru, ntabwo ariko Kabuga yatekerezaga ko muri zabukuru ubuzima bwe ariko buzarangira, cyangwa bari abantu bose bicaye Arusha
ari abagizwe abere, ari n'abafatiwe mu cyaha, hari n'abandi babundabunda hirya no hino, hari n'imbaga y'abantu benshi batari bafite aho bahuriye n'ibyo byaha, ariko bavukijwe ibyabo bagahunga bakabungira mu mahanga. Ibyo bintu byose dukwiriye kubyitaho, tukareba ko muri uwo mwaka ibihumbi, ni ukuvuga mu myaka 30 iri imbere, icyo si igihe kirekire. Nkomeje kuvuga ngo nta muntu watekereza muri 90 dutera ko ubu ngubu tumaze imyaka 30. Ni nko guhumbya iyo myaka ikaba irashize. None se izo miliyoni 24 tuzitunga dute? Kandi muri izo miliyoni 24 ntabwo twebwe turimo no kwibara, turimo kubara abana bacu n'abuzukuru bacu. Ibyo rero ni ibibazo byo tugomba kwibaza. Nagumanye ijambo igihe kirekire, ariko muri iki kiganiro cya kabiri nagira ngo turusheho gupoza nyine icyo cyo twibaza ngo ese butegetsi bushingiye ku gatsiko twaburandura dute kandi tukaburandura burundu, ntibibe gusa gukomeza guhindura imirishyo, ubutegetsi bugakomeza bumeze butyo. Ese uyu musaraba FPR yikoreje abahutu ikikoreza abatutsi, bo buri ruhande twarubwira iki, twarusaba iki, ariko cyane cyane hamwe twakwisaba iki, tukora iki cyatuma n'ibyo ngibyo byo guhindura ubutegetsi bushingiye ku dutsiko kandi buri gihe buza busenya bugasenyera buri wese, twabikorera iki? Ese ubu bwoko bwa gatatu navuze, generation ifite imyaka 30 no hasi kandi nibo majority mu gihugu, ese bo turababwira iki, turabasaba iki? Ese akarere twatejemo imvururu tugakoramo amarererwa, nabo muri ako karere bashobora kuba baraduteye ibibazo, ese bo twababwira iki, turabasaba iki? Ese aba bantu batubereye ibibazo kuva muri myaka 100 ishize baza bakabogamira ku bafite ubutegetsi, kandi ntibibuze abo ngabo bo bashyigikiye bagatesha umutwe, nduzi ko ari ukubatesha umutwe, bakabahaka bakabatiza imihoro nyine. Ntabwo kwica biva mu mutwe yacu. Nta mufaransa waje kwica abanyarwanda, nta munyamerika waje kwica abanyarwanda, cyangwa umwongereza, cyangwa umugande, cyangwa umunyekongo. Kwica biva mu mitwe yacu abanyarwanda, tutazajya gushakira ahandi. Niyo ba Kagame na ba Habyarimana bari ku isonga ry'ibyo bikorwa, ariko twebwe abanyarwanda ubwacu, abahutu, abatutsi, dufite ibyo bitekerezo by'ubwicanyi. Ariko abo banyamahanga twaganira nabo dute, twavugana nabo iki, twabasaba gukora iki kiduhesha agaciro mu byacu, turebe inyungu zabo nabo bakatubwira izabo, tukareba aho duhurira, ariko atari ukugira gutya ngo u Rwanda n'abarutuye tubitange dusa nkaho nako twisuzugura cyane, ku buryo dusa nkaho ibyacu byose dufite, ubutunzi dufite butafite n'uko bungana. Kuko iyo ufite abantu banga miliyoni 12 cyangwa se 24, uba ufite ubutunzi udashobora no kuba, kuko icyo upfa kubaha ni agahenge cyo gutekereza neza, bakagira amahoro, umuntu akaba azi ko hari amategeko arengera buri wese. Ibyo bashobora gukora ntushobora kubibara. Ibyo muri ntuze economy Joseph Banza babyita intangible assets. Ibintu ni ubukungu ufite ariko udashobora, si nk'inzu cyangwa se imodoka cyangwa se frigo cyangwa se gari ya moshi n'ibindi. No, ni bank ugendana, imitwe yacu ni bank tugendana. Nicyo gituma ashobora kuva mu Rwanda haza hano muri Amerika, ubu ukajya mu Bufaransa, undi akajya muri Finland, tukaba dufite ibyo tuzakora. Ibyo dukora ni uko izo za banki dufite mu mutwe ari bwo bumenyi n'ubushobozi n'ubukorikori n'ibindi byose turabigendana. Ibyo ni byo dukwiriye gutekereza ku banyarwanda, tukamenya uburyo tuganira n'abo banyamahanga, ariko ntihazabe na rimwe
umunyarwanda ngo kuko ari perezida w'igihugu ngo agabe igihugu atange igihugu ari uko wenda bamuhaye nka bya bindi byo navuze byo muri Bibiliya bya Esawu na Yakobo kugurisha igihugu kuko bazaguha indege cyangwa se ngo bazaguha intwaro cyangwa se ngo kugira ngo ugume kuri ubwo butegetsi ukomeze ukore bene ibyo ngibyo. Absolutely no. Niba umunyarwanda adafite umujinya wo kurakara wo kuvuga ko ibyo bikwiriye guhagarara, then iryo ni ihitamo. Ikiba gisigaye abantu bazaceceke, noneho Kagame akomeza akora ibintu nk'ibyo ngibyo, nk'ukuntu yasimburwa n'undi nawe akomeza agakora ibyo ngibyo, imyaka 50 igashira, indi 100 igashira, ariko ibyo twe ntabwo tubyemeye, siko dutekereza, siko tuzakora. Ubwo naba mbasubije ijambo 6 niba hari n'igihe mbasigiye. Murakoze nayo. Urakoze cyane nyine werekanye ukuntu inzira dufite ari ndende igoye, nubwo dufite kwemera gutuma nyine iyo nzira ifunganye, tugomba ibyo ari byose kuyibona bityo u Rwanda rw'ejo rukagira rwose amahoro kurusha za generation zashize. 6 mugenzi wacu Theogene twatumiye kugira ngo nyine akoreshe ubumenyi afite bwinshi cyane mu rwego rwa politike, mu bintu yanashyize mu bikorwa mu by'ukuri ubuzima bwe bwose. Atubwiye ibintu bikomeye cyane ibyo twakora mu kugira ngo twumvikane nako si ibibazo nako mu kumvikanisha impinduka yacu tuyibwira ziriya kategori eshanu. Hari icyo wakongeraho 6? Ndagushimiye Bwana Joseph Ngarambe, ariko ndagira ngo nshimire by'umwihariko Dr. Theogene Rudasingwa ku isesengura amaze gukora mu buryo bwimbitse, ku buryo rinatuma ndetse umuntu abona ibintu byinshi cyane bikwiye gutekerezwaho, nabyo tukazabiganirira abanyarwanda kugira ngo mu by'ukuri abantu barusheho gusobanukirwa n'ibyo abantu bavuga. Ariko nanone iyo ukurikiye iri sesengura risa naho rinahishura impamvu usanga abo twita indatwa mu banyarwanda usanga mu by'ukuri banatinya bino bibazo. Indatwa ubwo ndavuga abantu yenda mu zindi ndimi bita ba elite, ndavuga nk'abantu bize bafite banagaragaza n'inyota cyangwa se n'ubushake bwo kugira ngo babe bayobora abandi, babe bajya ku isonga. Ni nk'abo ngabo nshaka kuvuga cyane cyane. Usanga ibi ngibi bisobanura byerekana mbese ubunebwe abantu baba bafite, bavuga bati iyi nzira ni ndende, nta wazayijyamo ngo azarinde agera mbese iki kivi, mbese nta wazagira igihe azagiturira. Kandi koko ikibazo dufite mu Rwanda ni kirekire, gifite umuzi muremure cyane, ku buryo rero nk'uko Dr. Theogene yabivuze ati mbese ni ibintu birebire ku buryo nkatwe nk'imyaka dusigaje imbere yacu, ndavuga nkatwe uko turi muri iki kiganiro, ko mu by'ukuri aho hantu nta wakwizera ko tuzanahabona. Ariko nibura ibintu biganiriweho, abantu bakagira aho bageza icyo kivi, abakurikiyeho bagira aho bahera, aho bakomereza, aho bakosora, aho buzuza. Niyo mpamvu rero wa mugani iyi politiki dukora tuvuga tuti dusesengure, dushakishe ukuri kw'ibyacu. Niyo mpamvu iyi politiki abantu usanga ku mpande zose, ndavuga impande ari abari ku butegetsi, ari abarwanya ubutegetsi, ari abahutu, ari abatutsi, hose ugenda usangamo abantu bavuga bati ibyo muriho mwigisha ni byiza, ariko igihe bisaba ni kirekire cyane ntawe ugifite. Noneho ugasanga ba bantu bavuga bati igihe bisaba ni kirekire, ubuzima bwabo bwose burarangiye nta n'icyo bakoze, ibyo birukankagamo bajyamo nta n'ibigaragaye ntaki, ugasanga abantu bari muri iyo nzira itarangira. Hari nk'ikintu yavuze gikomeye ku ngingo ya mbere, avuga ati ubutegetsi bushingiye ku dutsiko twaburandura dute, bwava mu Rwanda gute?
ni ikibazo mu by'ukuri cy'abanyarwanda bose. Abanyarwanda bakwiye kwibaza bati ubutegetsi bushingiye ku dutsiko tuzaburandura gute, buzacika mu gihugu cyacu gute? Kubera ko utwo dutsiko tworetse igihugu, twamennye amaraso hirya no hino mu gihugu. Niyo ukurikiye amateka y'u Rwanda kuva mbese uko avugwa, kuko amateka y'u Rwanda nayo nabyo tujye tubivuga ko ntabwo mu by'ukuri amateka y'u Rwanda azwi, hazwi agapande gato cyane kayo. Hari nk'ibintu byanditswe na ba Padiri Alex Kagame, wanditse ahereye ku bucurabwenge cyangwa se no ku mateka uko yigishwaga ibwami, akajya buri agenda ahererekanywa. None ugasanga ayo mateka yari amateka areba cyane cyane ingoma z'abami, kandi abami b'abanyiginya, akaba ari ayo mateka bagenda berekana. Ugasanga abandi bantu mu gihugu binjira muri ayo mateka ari nk'impanuka, ari uko hari nk'aho bakubitanye n'ako gatsiko kabaga kari ku butegetsi, bakaba ari bwo bagira nk'akantu k'ubusabusa bagira mu mateka, kandi ari amateka y'igihugu cyabo. Ariko nanone hari n'abazungu bagiye babyandikaho b'Ababiligi n'abandi batari Ababiligi, bagiye babikurikira mu bushakashatsi bagiye bakora, ariko nabwo ugasanga ari ubushakashatsi butuzuye, kubera ko ubutegetsi bwagomba kubishyiramo imbaraga kugira ngo habe ubushakashatsi bwimbitse, ntacyo ubwo butegetsi bwabikozeho. Hanyuma amateka agorekwa abantu bayareba, yigishwa atyo, abantu bayazi batyo, bamarana n'amateka atuzuye mu by'ukuri, amateka y'ibice. Ikindi umuntu yavuga kinagaragaza ko n'utwo dutsiko mu by'ukuri abantu batekereje bakageza kure, nta nubwo twari dukwiye kubaho. U Rwanda rwabaye u Rwanda ryari, abanyarwanda babaye abanyarwanda ryari. Noneho ubwo mpereye aho ngaho ndaza kugera noneho no ku Batutsi n'Abahutu n'Abatwa. Noneho iyo wibajije nk'u Rwanda rwose igihe rwabereyeho, ntabwo muri iki kiganiro mu by'ukuri inyito twagihaye n'ukuntu twifuje ko kigenda, ntabwo twateganya kuza gutinda kuri ayo mateka, yenda twazabishakira igihe nabyo tukazareba uburyo tubisesengura kugira ngo abantu bakurikira ibiganiro byacu bashobore kugira n'ukundi kuntu babona ibintu, n'ukundi kuntu basobanukirwa n'ayo mateka yacu nk'u Rwanda. U Rwanda rwabaye u Rwanda ryari? Mu by'ukuri hari abantu batazi ko hari abantu babaye abanyarwanda mbere gato cyangwa n'abakoloni barageze mu Rwanda, ko mbere yaho abo bantu ntabwo bari abanyarwanda, bari mu zindi mpugu zabo, mu bindi bihugu byabo bitari u Rwanda. Baba u Rwanda muri icyo gihe cy'abakoloni, kimwe n'uko hari abandi batakaje icyo twakwita ubunyarwanda kuri icyo gihe cy'abakoloni, ubwo igihugu bagiteraga imirwi, ubwo Afurika yaterwaga imirwi. Ariko iyo ubikurikiye ukareba noneho kuba umunyarwanda, yego hari abantu bari batuye mu gace kitwa u Rwanda ubu ngubu, abantu bari bahatuye, ariko bakahatura batitwa abanyarwanda, bafite izindi nyito zijyanye n'impugu zabo uko zitwaga icyo gihe. Ntabwo yenda nabitindaho muri iki kiganiro, twazabiganira ikindi gihe biramutse bibaye ngombwa nyine, kuko icyo gihe kera hari u Rwanda rwa Gasabo, hari za Gisaka, hari za Nduga, hari Uburwi, hari Ndorwa, hari Ubukonya, hari Ubushiru, hari za Kinyaga, mbese impugu zari nyinshi cyane, zari nyinshi. Noneho nk'u Rwanda rwa Gasabo, u Rwanda rwa Gasabo ni rwo mu by'ukuri ayo mateka menshi asa naho ahurizaho yerekana ko ari u Rwanda, ko ari ahantu ariho ingoma z'abanyiginya zatangiriye. Mu Rwanda rwa Gasabo hahwanye n'ahahoze hitwa za Gikomero, ni hafi y'i Kigali rwose, ni muri kilometero nke cyane uvuye mu mujyi wa Kigali. Noneho ako gahugu kari ubusabusa icyo gihe rwose. Ndibuka kera nkatwe twiga n'amateka bavugaga ko aho ngaho Gasabo nyine ari ahantu harwanye n'icyo bitaga komini icyo gihe ya Gikomero, muri ako gace rwose. Ni ukuvuga ko hari ahantu hato cyane ugereranije n'uko noneho u Rwanda rw'icyo gihe rwo muri za 80, muri za 70, 60,
ni u Rwanda rwari rugizwe n'amakomine 140 noneho mwibaze ko aho Gasabo nyine ari aho hantu ako kanunga gato cyane nyine kanganaga gutyo nk'imwe muri ayo makomine 140 ni ukuvuga ko uko iyo ngoma y'abanyiginya yagiye yaguka igenda itsinda izindi mpugu byari byegeranye ikagenda izigarurira, niko ahigarurirwaga nyine rwa Rwanda rwa Gasabo rwabaga rugiye rukura. Bakanavuga nyine ko ngo ijambo Rwanda rituruka ku nshinga kwanda, ni ukuba kwaguka. Ntabwo ibyo mbyemera kubera yuko Rwanda, ndavuga iryo jambo urisanga no mu bindi bihugu bitari u Rwanda. Ndavuga iyo ugiye mu mateka, muri Uganda hari ahantu hitwaga Rwanda kera, no muri Congo harahari, no mu Rwanda nyine ubwo hari u Rwanda rwa Gasabo, hari n'ahandi uwajya mu mateka akabicukumbura yabibona. Ku buryo rero gusa yenda icyo twavuga ni uko urwo Rwanda rwa Gasabo rwagendaga rukura, niko aho rwigaruriraga hitwaga nyine u Rwanda, n'abahatuye bakaba abanyarwanda. Si ukuvuga ko abantu batari bahatuye, abantu bari bahatuye, ariko iyo nyito y'ubunyarwanda yagiye izi icyo gihe, kimwe n'uko hari abayibonye abayihawe ari uko nyine igihugu cy'u Rwanda kimaze kwigarurira n'ibindi n'utundi duce tw'u Rwanda tutari u Rwanda icyo gihe. Ubwo navuga nka za Gisaka. Umuntu agiye no mu majyaruguru y'u Rwanda naho umuntu akurikiye neza asanga hari impugu zagiye ku Rwanda rwa Gasabo cyangwa kuri urwo Rwanda rwari rwaragutse rwose, abakoroni barageze no mu Rwanda cyangwa se na mbere yaho gatoya. Noneho naho iyo havuye ugatekereza abahutu babayeho ryari, ndavuga iyo nyito, abatutsi iyo nyito yaje ryari, nabwo niho ushaka ibyo bintu ukabishaka mu mateka yacu, ugasanga mu by'ukuri ya mateka kuko aragoramye. Ni nabwo ubona ko abanyarwanda cyane cyane nk'ababa bari ku isonga bafite nka leta bayobora igihugu, baba bakwiye gushyira imbaraga mu kugira ngo bashakishe neza amateka y'abantu batuye u Rwanda ni ayahe, amateka nyayo, turetse nyine mu mateka agenda yagiye avugwa agamije mu by'ukuri kugira ngo agire ishusho iyi n'iyi atanga y'igihugu, aho kugira ngo abe ari amateka nyayo y'igihugu n'abagituye. Aho rero hari ibintu byinshi cyane byagomba gukorwa bitigeze bikorwa, kandi uko abantu bagenda, ndavuga uko imyaka igenda isimburana, ni nako n'ubwo bushakashatsi buzagenda buruhanya cyane, kubera ko buri bantu utwo bazi, uko igice cya mbese uko urungano rwabo rugenda rugahera, ni ukuvuga ko ibyo bazi ibyinshi bajyana nabyo mu mva. Noneho ugasanga ababakurikiye barashakishiriza ibintu aho yenda binagoye kubibona. Kandi n'iyo abantu bahera no muri iki gihe, mbese abantu utwo bibuka bagenda batwegeranya, nibura abantu bagira icyo bageraho. Ariko ibyo byose bisaba ko abantu bagira amahoro, abantu bakagira igihugu, abantu bakagira ubutegetsi buha buri wese ubwisanzure, ubutegetsi buha buri wese amahoro, kugira ngo buri wese atange umuganda mu kubaka igihugu cye. Ikibazo rero gikomeye cyane, kuko umuntu aribaza ati ibiri mu Rwanda ubu bizarangira bite? Ubutegetsi buhari, hari biriya Dr. Theogene Rudasingwa yavugaga ati urusyo, yabivuze cyane cyane mu gace ka kabiri, aho bavuga ati urusyo FPR DMI yikoreje abahutu bose ikabahindura abicanyi n'abatutsi. Akibaza ati uru rusyo mbese bizagenda bite, bizarangira ryari? Hari n'urusyo rega buriya MRND-CDR nayo yikoreje abanyarwanda, abahutu cyane cyane, narwo ni urusyo ruremereye cyane. Ni narwo mu by'ukuri rutuma umuhutu, uwitwa umuhutu, aho ari, aho agenda afite icyo kibazo cy'urwo rusyo rwaturutse kuri MRND-CDR, ugasanga ni ikibazo kiremereye cyane. Nahoze numva inkuru uyu munsi, ntabwo narateganije kugira icyo nyivuga, ariko yenda nakavugaho nko mu gace k'umunota. Ndizera ko igihe twateganije ntariho nkimara. Bwana Yozefu Ngarambe
mu by'ukuri ni wowe uriho ucunga studio wakomeza turacyafite nk'iminota 10 komeza nagira ngo nkavugeho gatoya rwose nahoze hari umuntu witwa Rugema Kayumba umaze iminsi akora ibiganiro byinshi nabonye binakurikirwa n'abantu benshi hari aho yavuze nyine ati hari aho yavuze hari ikiganiro nacyumvise uyu munsi yewe numvaga abantu bakivuga ariko uyu munsi nibwo nacyumvise aho nyine yavugaga ati nimutuveho noneho avuga nyine ukuntu abantu b'abahutu bashinja FPR ubwicanyi n'ibindi avuga ati nimutubeho ntabwo turabicanyi ni mwebwe mwabitojwe twebwe nta bwicanyi ati nimutubeho rwose mutwirinde noneho icyo nshaka kuvuga hari umuntu w'umuhutu wamusubije ati abahutu dufitanye inzigo turakwiyamye ati kandi umenye ko abahutu nyine ati iyo nzigo dufite nimutayisabira imbabazi tuzahora noneho naho ukibaza umuntu uhaguruka ari umuntu wize cyane cyane ko uwo muntu yasobanuraga ko yize akavuga mu izina ry'abantu b'abahutu bose nta n'umwe akuyemo rwose akavuga mu izina ryabo ati dufite inzigo tuzahora niba mudapfukamye ngo musabe imbabazi ni ikibazo gikomeye cyane ni ikibazo gikomeye ariko n'ikigikomeza kurushaho ni uko imvugo nk'izo ziranatambuka natwe tuvuga ngo turi bakuru tukazirika zikagenda abantu ntibahaguruke ngo bavuge bati sigaho noneho uko ibyo bintu bigenda bitambuka niko bigenda biroga abasigaye abana urubyiruko noneho ugasanga imyumvire abantu bafite ni imyumvire ikomeye cyane irimo umugaga mwinshi cyane ku buryo wibaza uti ibi bintu bizarangira bite koko ariko aho nayo nturutse navuga nti ibiri mu Rwanda ubu bizarangira bite ntabwo bizarangira neza ariko aho tugana iyo urebye kure cyane aho tugana kugira ngo kariya gahugu kazagira amahoro abagatuye bazagira amahoro arambye ni uko tuzagira cya gihe twumvikana tukarenga ibi bidutanye tukarengana turiya dutsiko nitubona umwanya tuzasesengure twerekane ko mu by'ukuri n'utwo dutsiko ibintu byinshi cyane tugenda dushingiraho ni ibintu bidafite ireme aho ugasanga ari ibintu abantu bashingiraho kugira ngo basobanure impamvu bagomba kwikubira ubutegetsi n'impamvu bagomba gukandamiza abandi navuga rero nti iyo urebye imbere kure cyane usanga amahoro azagera muri kiriya gihugu ari uko abantu bemeye bakabana mu gihugu bakubahana bagahana amahoro buri wese akagira uburenganzira bungana n'ubw'undi kuri icyo gihugu ndetse icyo gihe abanyarwanda cyane cyane twagiye tugaragaza ko turi abakozi cyane si ukwikunda kw'abanyarwanda aho abanyarwanda bagiye banyura haba ari mu karere haba ari no mu mahanga ahangaha tuba hirya no hino usanga abanyarwanda ibintu byinshi cyane bagiye bajyamo batera intambwe ukabona ko ari abantu bafite ukuntu bakora gufatika kugaragaza ko bafite imikorere yihariye kandi igenda igana imbere ariko nanone tukaba dufite za ntenge zikomeye cyane twikoreye ndizera ko nza kwibuka nabyo nkabivugaho Dr Theogene Rudasingwa yavuzeho gatoya naza kugira icyo mbyongeraho uko abaturanyi batubona uko babona umunyarwanda yenda aho ndaza kuhageraho ariko navuga nti uribaza uti ibi bintu mbese ingoma ihari izarangira imikorere yayo cyangwa n'izi iyi ngoma niyibanziza zikoreje abanyarwanda izi nsyo zizarangira nabi ariko aho tugana twese hazatanga amahoro ni uko abanyarwanda bose bazagira ubwo bahumuka bakavuga batari ko turapfiki igihugu tugisangire n'icyacu buri wese akigireho uburenganzira bumwe navugaga rero ko icyo gihe nikinagera ikizagaragara ni uko abanyarwanda uko tuzaba twabaye miliyoni 20 n'izindi na mirongo ingahe abanyarwanda bazakwira isi bajya hirya no hino bagende bakora cyane cyane ko imbaraga zo gukora bagiye bazigaragaza mu buryo bwinshi cyane nubwo bagenda bakomana mu nkokora noneho ugasanga nyine udutsiko tugenda biba urwango rugakwira
rugatuma n'umunyarwanda aho yagiye kugira icyo ashaka aho yagiye kugira icyo akora icyo akorera undi munyarwanda araza akaba ari umutera ibibazo umubuza amahoro. Noneho ukibaza uti ni gute abantu bariho ubu ngubu turiho ubu ngubu abibona nk'indatwa cyangwa se ababonwa nk'indatwa ni gute bareka igihugu ko inzira igaragara ko amahoro ari icyo gihe azabaho, icyo gihe abantu bazaba bemeye ko tugira uburenganzira bumwe ku gihugu, kuki abantu batabishyiramo imbaraga ngo bashake ko urwo rugendo rukorwa rutangirwa rukanakorwa, ahubwo bakareka bakemera ko abahezanguni aribo bakomeza kugenda bakurura abantu nk'abashyira ikiziriko mu ijosi ry'ihene bakagenda bakurura uko bashaka. Birumvikana rero ko igihe cyose izo ndatwa ari izibona gutyo ari n'iz'abantu babona gutyo, igihe cyose zidatera iyo ntambwe ngo zibone ko byanze bikunze zigomba zifite mbese inshingano ikomeye iremereye, igihe cyose zitabona ko iyo nshingano ihari ngo zigire icyo ziyikoraho, birumvikana ko nyine urungano rwazo ruzajya rugenda hakaza urundi, noneho bikagenda bityo nyine ikibi kigakomeza kigasugira kigasagamba kugeza igihe nyine abantu bazakangukira, cyangwa hakazagira igihe abantu bagira amahirwe hakaboneka wa muyobozi uba ufite za mbaraga zidasanzwe wa muntu uba ukunda igihugu kugikunda koko, noneho akagira imbaraga zidasanzwe zo gukamura ibyo nakwita uburozi abanyarwanda bamize kandi n'ubu bakomeza kumira. Kugira ngo ya minota bavuze ntayimara, nagira mvuga akantu gato kuri kiriya cy'ukuntu umunyarwanda abonwa mu karere, nabyo ndabivuga mu magambo avunaguye cyane. Birababaje kuko mu karere turimo umunyarwanda nyine abantu baryana inzara iyo babonye umunyarwanda bati umunyarwanda araje, ntabwo babona umututsi cyangwa umuhutu ngo babitandukanye bavuge ngo uriya ni umumarayika kubera ko ari umuhutu, uriya ni umumarayika kubera ko ari umututsi. Birumvikana kandi buri munyarwanda aho anyuze agenda asiba undi, noneho akagenda ari umuhutu asiba umututsi, akagenda ari umututsi asiba umuhutu. Abatwa ntawabarenganya ngo abavange muri izo ntambara, cyane cyane ko ikigaragara ari uko abatwa nta ruhare bagiye bagira muri ibyo bintu byo gusenya igihugu, cyane no muri ubwo burozi mvuga ko abanyarwanda bamize n'ubu bakimira, ku buryo mbese ari kimwe mu bizasenya igihugu. Mu mahanga rero ko batubona ari abaturanyi, ari abarundi, ari abagande, ari abatanzaniya, ari abanyekongo, cyane cyane nk'uwareba nko mu Burundi, umunyarwanda babona ari umuntu w'umugome. Ni nuko nk'uko batuvuga rwose ko turi abantu b'abagome, abantu b'indashima, abantu b'abicanyi, abantu b'amayeri, abantu batagira ukuri. Dufite iyo sura, kandi iyo sura ntabwo tuyifite, ntabwo ari iy'abatutsi gusa cyangwa abahutu gusa. Iyo sura ifitwe n'umunyarwanda wese, ariko mu dutsiko nk'uko nyine twabivuze, hari udutsiko hari agatsiko kari ku butegetsi, hari n'utundi dutsiko turi muri za opozisiyo mu bintu bitandukanye. Ni nk'urwo rugero natanga rw'umuntu uvuga ati abahutu dufite inzigo tugomba kuzahora, dufite ibi n'ibi, kandi akumva rwose ahagaze ku maguru ye aravugira abahutu ati dufite ibi n'ibi tugomba kuzahora, tugomba kuzarwanira mpaka dushize, agahaguruka akavuga atyo. Birumvikana rero ko abantu iyo myumvire yacu, iyo mitekerereze yacu, kandi uko tugenda tuvuga ibyo byose, hari abaturanyi benshi cyane n'urwo rurimi rwacu banarwumva. N'utakumva ururimi rwacu yareba n'ibyo dukora, akareba ukuntu twicana, akareba ukuntu dukora amarorerwa hirya no hino. N'utakumva ururimi rwacu yareba ibyo dukora, isura y'umunyarwanda ni mbi cyane, ku buryo rero bibabaza kubona ubutegetsi buri mu gihugu cyangwa n'izo ndatwa zidashyira ingufu nyinshi mu kugarura ya sura, ariko atari ukwigarura mu mvugo ngo bavuge ngo noneho isura yacu ibaye nziza, nka bya byo mu Rwanda bavuga ngo agaciro k'umunyarwanda. Imvugo ikaba iri aho ngaho, ariko mu by'ukuri imikorere igakomeza kuba yindi ya ruvumwa. Birumvikana nk'iyo umuntu arebye ibyo abanyarwanda bakoze muri Kongo,
ntabwo mvuga simvuga leta iyi leta y'igitugu ya Paul Kagame, ndavuga abanyarwanda ibyo bakoze muri Kongo, kuko buriya abanyekongo igihe bazavuga bakavuga ibyababayeho bikozwe n'abanyarwanda b'amoko yose, tuzumirwa kubera ko ibyo dukora ntabwo ari ibintu bihita bitwarwa n'umuyaga ngo bigende bihere, ni ibintu bizageraho bikazavugwa. Ku buryo rero rwose abanyarwanda uribaza uti tuzakanguka ryari? Natwe tutavuga rumwe na leta y'igitugu ya FLDMI, tuzakanguka ryari ngo tubone ko hari urugendo rukomeye tugomba kugenda turutangire, nibura n'abatazarusoza abana babo, barumuna babo n'abandi bakazagira aho bakomereza. Nagira ngo no gukomeza gutindana ijambo, nsubize ijambo Bwana Joseph Ngarambe uyoboye studio. Urakoze cyane rwose, urakoze cyane Sixbert kunganira mugenzi wacu Dr. Theogene Rudasingwa kuri kino kiganiro igice cyacyo cya kabiri, ikiganiro u Rwanda ruragana hehe, mu gice cya kabiri aho mwibajije ukuntu disikuru ku mpinduka twifuza yumvikana mu byiciro bitanu twashyize imbere by'ingenzi, ari bo Bahutu, Batutsi, urubyiruko, akarere n'amahanga. Ndagira ngo rero Dr. Theogene Rudasingwa rwose ufate ijambo dusoza kino kiganiro turarikira inshuti zacu kuzaza mu kiganiro gitaha mu gice cyacyo cya gatatu, aho tuzibaza ariko tunatanga ibisubizo, ko naho mwamwibaje ariko mutanga n'ibisubizo mu by'ukuri muzarushaho kubitanga ubutaha, ukuntu rero twagera ku nshingano twihaye, n'iki cyakorwa nk'abanyarwanda, twakora iki, twabikora dute, icyo nicyo gisubizo, nibyo bisubizo tuzatanga mu gice cya gatatu cya kino kiganiro ubutaha. Muvandimwe Theogene rero afata ijambo rwose ugasoza, kandi nongere ngo nshimire inshuti za Radio Ishakwe zakomeje kutwumva, zikunze rwose zikunze kuvuga ko ibiganiro utanga bibubaka, bibungura byinshi. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Joseph, nshimire na Sixbert unyunganiye. Mu by'ukuri ndumva nta byinshi mfite kongeraho, ahubwo ari ukurarika nyine abazakurikirana ikiganiro cy'ubutaha mu byo tuba tuvuga, cyangwa se tuzanababwira, aba ari uko tubabwira uko dutekereza, uko twebwe uko ibintu tubibona, n'ukuntu uru Rwanda twifuza kandi twifuriza buri munyarwanda wese, uko twarwubaka kandi tukarwubaka dukoresheje ibitekerezo n'ingufu z'abanyarwanda bose tutarobanura, kandi tukanifashisha abaturanyi aho dutuye, kuko nta muntu ujya utoranya umuturanyi. Aho u Rwanda ruri ni uko nguko ruzahora, abaturanyi ni abo ngabo, kandi tukanifashisha n'amahanga kuko hari byinshi inyungu zacu zihurira n'inyungu z'ibindi bihugu n'indi miryango mbese igize iyi si tubamo. Iyi si turimo irahinduka cyane, irahinduka vuba cyane. Nta wari nazi ko uyu mwaka turimo 2020 uko watangiye, ibyo buri bantu bose, baba abacuruzi, baba ibihugu n'imiryango, nta wari uzi ko uyu mwaka uzatubera utya nk'ukuntu utubereye. Hariho rero byinshi tudashobora kumenya. Mu cyongereza ari byo bita unknowns. Ni ukuvuga n'ubundi hari ibintu byinshi abantu badashobora kumenya, ariko hari na byinshi udashobora kumenya kutanabizi. The unknown. Ibyo rero bidusaba guhora abantu bafunguye mu mutwe, bafunguye amaso n'amatwi,
kugira ngo ushobore gutekereza kubera ibishya byadutse utarigeze unatekereza. tuvuge n'urugero rwo natanga, nta FPR itangira intambara muri 1990 ntabwo yari izi ko intambara izarangira kuriya, nta runozi ko izanarangira hari jenoside. Abari ku butegetsi icyo gihe ntabwo bari bazi ko bazatsindwa ngo batsindwe kuriya. Ntabwo muri 1990 ntabwo batekerezaga ngo reka dutekereze uko turi bukore jenoside y'abatutsi. yewe na FPR hari abantu benshi bajya mu bintu bya speculation, nyine speculation, bamwe bitwa ba Judy Riva n'abandi bavuga ukuntu, ndetse n'abandi batemera icyo gitero cyo muri 1990 bavuga ko u Rwanda n'ubundi rwari u Rwanda rutemba amata n'ubuki, u Rwanda rwa Habyarimana, ko mbese twaje tubabuza amahoro kuko twari dufite inyota y'ubutegetsi, dushaka gushyiraho ubutegetsi bushingiye nyine ku ngoma z'abatutsi. Abandi batwitirira, njya mbibona no kuri za interineti, empire z'abatutsi babivanga n'ibya ba Museveni n'abandi. Ibyo byose aba ari ibintu abantu bigiza nkana, kuko ari muri revolusiyo yo muri 1959 yari ifite ishingiro yagombaga kubaho. Uko yagenze n'ukuntu byayigendekeye icyo ni ikindi kibazo. Kuba twarateye muri 1990 byari bifite ishingiro, uko byaje kugenda of course ni ikindi kibazo. Ibyo byose rero mu kubisesengura no cyane cyane aho tuba tuganisha si ukubimenya gusa, ariko ahubwo ni ikintu gifite akamaro mu kwibaza ngo dukore iki, dukore dute, dukore iki, dukore dute. Ibyo rero nibyo tuzibandaho mu kiganiro cy'ubutaha. Ubwo ntashatse kwisubiramo ngo nsubiremo n'ibyo mugenzi wacu Sikberi yavuze, numva twaba dusoreje ahangaha, hanyuma tukazabaza icyo kibazo, tukazatanga n'ibitekerezo uko tubona ibintu byifashe n'uburyo twakwicuma tugatera imbere, tuganisha cyane cyane ahandi ndavuze, wenda tutanarebye kure cyane, turebe hafi, kandi imyaka 30 rero ni hafi cyane. Tunibaze ngo ese muri iyo myaka 30 tuvuga iri imbere, ibyo twakora ubu nona ni ibiki? Ibyo twakora ubu ngubu ariko byubaka, bituganisha mu kugenda twibaza cya kibazo nyamukuru, ubutegetsi bushingiye ku dutsiko buduteza ibibazo bikomeye cyane, ese twaburandura dute? Hamwe no kwibaza rero kuri ziriya kategori uko ari 5, uko twarushaho kumva ibintu kimwe, cyane cyane mu by'ibanze bitureba, bigomba kutugeza kuri iyo mpinduramatwara. Kuko buri gihe hari aho Sikberi wigeze kubaza uti kuki ba elite batajya batekereza nyine kiba gifite inyungu kuri bose. Niko za politike z'ibi bihugu cyane cyane zishingiye ku zagiye zishingira kuri ba elite. Buri teka, buri gatsiko gakurura akishyira, kugira ngo rero ntabwo bakora ibintu ngo batekereze ibintu ngo bifite akamaro bose. Urabibona no muri iki gihugu dutuyemo, urabona aho uko tumeze muri iki gihe. Ndavuga iki gihugu bita Amerika, igihanganye, icyo gihanganye ku isi yose. Ibintu turimo kubona uyu munsi, ntabwo agatekereje ngo iki ni igihugu cy'igihangange gifite ubukire kurusha ikindi gihugu cyose cyabayeho mu mateka y'igihugu. Empire z'Abaroma n'iz'Abongereza n'iz'Abafaransa, z'aba Napoleon, nta wigeze agera ku byo Amerika ifite ubu ngubu. Ifite constitution, ifite itegeko nshinga.
haciye imyaka 150 ifite abanyabwenge, ifite ibintu byose wakwifuza ko ikiremwa muntu cyageraho, iki gihugu kirabifite. Ariko urabona uyu munsi aho kigeze, ibyo barimo guhataniramo, wakwibaza utari ko ba elite rimwe na rimwe bakunda igihugu cyabo, ese nabo barikunda? Nawe kuko nizeye ko rimwe wenda ibintu bya, kuko ni uburenganzira bwacu ukuntu biga ibihugu byose, natwe hari amasomo akomeye dushobora kuvana kuri Amerika mu biriho bibera muri iki gihugu. Nona isomo tubivanamo ni iri, cyane cyane kuri ba elite. Ni ibyo ngibyo nyine yo kuvuga ko ahanini ba elite buri teka bakurura bishyira, bakibagiza inyungu z'igihugu, bakibagiza inyungu z'abaturage, kandi bitwa ko ari bo babereyeho guhora bashishoza bareba inyungu z'abo baturage. Iyo rero abaturage beme bakabaho bagatekereza nk'injiji, cyangwa se bagakora nk'injiji, cyangwa se bakigira ntibindeba, cyangwa se bakemera nyine kujya nk'ibyo nyine emerende yabatoje, bamwe bagafata imihoro bagatema, cyangwa ibyo FPR yatoje, utwo dutsiko tw'abasirikare n'abakada n'abandi n'iki byose bakajya mu baturage, cyangwa se igisirikare kikajya mu kindi gihugu kikajya kwicirayo abahutu. Ibyo byose bituruka kuri level ya interest na engagement. Engagement ni ukuvuga ngo niba uri umuturage, ibyo Kagame akora birakureba, ibyo FPR ikora birakureba, ibyo igisirikare bikora birakureba, kuko ingaruka z'ibyo bintu byose niwe bigiraho ingaruka, hamwe n'urubyaro rwawe n'abuzukuru bawe n'abuzukuruza bawe. So ibyo ngibyo tuzabisubiramo, ariko ni muri nature, niko kamere ya za elite niko iteye. Niyo mpamvu rero ubundi kugira ngo hazavamo ikintu kizima kigirira igihugu akamaro n'abaturage akamaro, nuko abaturage mbese biyumvamo izo nyungu zo kutemera icyo bajugunye icyo ari cyo cyose, harimo no kubajugunyira urupfu, cyane cyane no gukena no guhunga n'ibindi, n'intambara n'ibindi nk'ibyo, ahubwo bakemera nabo kumva ko bakwiriye kugira uruhare mu bigomba kubaho mu gihugu. Nibyo rero mu kiganiro cy'ubutaha tuzaba dusaba abanyarwanda bose. Nabandikira aho ngaho, Joseph na Sixbert, murakoze. Ndagushimiye cyane muvandimwe Theogene, nongere ngushimire muvandimwe Sixbert, inshuti namwe mwari muduteze amatwi, ndabashimiye, mbifuriza ibihe byiza aho bwije, ibihe byiza aho bukeye, ibihe byiza. Cyari ikiganiro u Rwanda rwaganaho igice cya kabiri, tubarakiriye igice cya gatatu, ni naho ubutaha rero. ukagendwa